bantu banje binyarugenge bantu banje bakicukiro bantu banje bigasaba bumeze mute mumeze neza abantu mu majyepfo abantu mu majyaruguru iburasirazuba niborengera bagaryo by'u Rwanda bumeze mute namwe muraho murakoma abantu mu majyepfo y'u Rwanda ndavuga abantu b'i Burundi bije bumeze neza abantu bari mu Kinindo kumutakura mu Ngagara ahantu hatandukanye mu gihugu cy'u Burundi ndababwiye ati yambo yambo cyane abantu bari muri Kenya abantu bari muri Kenya njamo namankurikira cyane kubwinshi abantu bari umoja abantu bari Kasarani abantu bari Gidurai abantu bari ahantu hatandukanye mu gihugu cya Kenya ndabahaye yambo abantu bari muri Uganda abantu bari Mugambage basebo abantu bari Gaba Roads abantu bari Munyonyo abantu bari ahantu hatandukanye mu gihugu cya Uganda namwe ndabahaye yambo cyane abantu bari muri Congo muri Goma Bukavu ndavuga uzamutse za Bukavu iyo za Kadutu za Kansa iyo za Labote actually East Africa maze kwizenguruka uretse ibihugu bibiri byonyine ndavuga Somalia sindagerayo muri Sudani y'Amajyepfo naho ntabwo ndahagera ariko ibindi bihugu byose byo muri East Africa byose nabashije kuhatembera kandi nabashije no kuhamara igihe gusa abantu I Burundi hararyoshye mw'abantu mwe ahantu bita Bujumbura hararyoshye fo haba hameze neza cyane akazuba keza umucanga haba hameze neza pe haba hameze neza cyane rwose anyway si cyo kinzanye kubabwira ikintu kinzanye kubabwira ni ibintu bitatu ntabwo ndi burenze iminota 8 kuko ndimo ndihuta ngiye mu kazi ikintu cya mbere ngiye kubabwira ku bantu bategereje UTNL babaye selected umwaka washize nyine bagomba kuza muri uyu mwaka wa 2024 abantu kugeza ubu bacitse ururondogoro abantu bihebye abantu mbega babuze amahoro ngo UTNL zabuze mureke mbabwire kugeza nubwo umuntu ufite case number 2024 ari mwanyandikira kambira ati Serge amaze kwiheba ntago nzaza ibintu nk'ibyo ubwo se ni wiheba wa 2024 uwijana na 50 uwijana na 43 uwo bimeze gute we binono biri bije bwonse we yari hebye byararangiye icyo ngiye kubabwira ni ngiye guys harabura amezi atandatu ese kwiheba mufite no kwiki mwaretse kwiheba kwakiri igihe ugasanga umuntu ari current ariko guys niwe umuntu wa mbere wihebye wumva ku bintu bitazashoboka ndababwiza ukuri ntabwo mwese muzaza kimwe nuko nabo ubushize bose bataje hari abasigaye ariko ndababwiza ukuri abantu cyane cyane abantu bakoresheje ambasade yo mu Rwanda nyine bazakorera mu Rwanda Kigali niho bantu bihebye cyane kubera ko ngo ambasade irimo irakora gahoro guys narababwiye ngo ambasade zose zifite uburyo zikora ibintu bya za bifite uburyo gahunda zizo ambasade ziba zipanze so nta mpamvu yo kurashinga mwitonde hari igihe toneri zizamanuka nk'imvura ibyo ndabibabwiye mwumvi iri jambo muri gumane hari igihe toneri zizamanuka mukavuga ati nayibonye ukumva n'undi ati nayibonye ukumva ruti nayibonye ndababwiza ukuri uwo munsi uzagera uwo munsi uzaba mureke kwiheba haracyari amezi atandatu please mureke kwiheba Cyaneee hari igihe zizamanuka zikamanuka nk'imvura ibyo bintu bizaba kubera ko babona ko bari kubakorera gahoro gahoro hari umunsi bazazirekura zikaza ari nyinshi I'm telling you guys ibintu bizaba ndi kubabwira simvuze ngo mwese muzaza ariko majority y'abantu bujudiye DS bayujuje ku gihe mu bantu bose bajye bari ino channel ndabizi neza mwarabyumvije kandi mwarabikurikije mujuje DS zanyu mbere ntekereza ko nta muntu warengeje kwa gatandatu aruza DS mwese ni kwa gatandatu kwa gatanu I think niyo mpamvu babwira ngo ndabagarantisa ko hafi ya mwese mukurikire ino shene muzaza ibyo muzabimbwira bizatinda ariko bizaba niyo mpamvu rero mudafite kwiheba nta mpamvu yo kwiheba harabura amezi atandatu aya mezi atandatu kuko murategereza ko nta bantu muri mwebwe bazaba baje hafi ya mwese muzaba mwaje mutuze mushyire umutima hamwe mugende mukore akazi kanyu nk'uko gasanzwe nta kibazo gihari muzaza icyo ni icya mbere ndakirangije icya kabiri ndashaka kuvuga abantu bategereje amaroza atazasohoka mu kwezi kwa gatanu ku itariki enye harabura amezi abiri
abarameze byo nyine narababwiye ukimara kubona ko abaye selected ugomba guhita unyandikira narababwiye hari groupe mbashyiramo mukajyana mu rugendo rumwe muri kumwe mwese hari groupe mbashyiramo ukibona ko abaye selected uzanyandikire hari abantu njya mbwira ngo bamfollowinge kuri Instagram ariko bakabigira nibabikore ni inyungu zanyu ntagari inyungu zanje kumfollowinge kuri Instagram iyo Instagram ntagari nta kindi kintu nyeshyiriyo nayishyiriyeho mwebwe kugira ngo mujye mumbaza ibibazo umushaka kugira ngo mujye mumenya makuru agezweho iyo rero ufollowing ino channel ntufollowing Instagram yayo urumva deja ubwishye kandi Instagram ni yo yoroshye ikintu cyose gishaka iyo kije mpita njugunyaho ikintu cyose gishaka mpita njugunyaho ariko ikintu bita YouTube bisaba umwanya kuri coding gutegura ibyo uvuga bisaba umwanya ariko Instagram yo nako kanya so ni byiza ko ujya kuri Instagram ukafollowing abantu babonye post nakoze ejo ari cyo kintu cyakabiri ngiye kuvuga kuri Instagram mwabonye post nashyizeho ndavuga nkese murifuza ko mbakorera office ikigali izajya ibabwira ibintu bya green card izajya ibafasha mu bya green card n'ibintu n'izindi opportunities nyinshi zo kuza hano muri America cyangwa muri Canada benshi mwarabyemeye kuri Instagram mwabonye izindi post nashyizeho umuntu utaramfollowinga kuri Instagram nabikure kubwa inyungu ze ni Serge Seba ukasanga gaflag ka America ukamfollowinga icyo tukiveho ejo nashyizeho post ndabaza se murashaka office Kigali izajya bafasha ku bintu bya green card n'ibintu byabafasha kugera hano muri America cyangwa muri Canada ku buryo bumeze neza ku buryo butarimo ubusambo kuko abantu bamaze kurambirwa izi companies izi Kigali zikora bino bintu zimaze gukora ibintu zimaze kurya abantu amafaranga benshi zimaze kurya amafaranga abantu benshi abantu bakivovota ugasanga rimwe ntibizeye byabaye akajagari kuko companies zabaye nyinshi kandi ikintu bashaka abenshi simvuze ngo ni bose abenshi ikintu bashaka ni amafaranga ntibita kukuri ntibita kuri reputation yabo abenshi ariko hari abanyakuri ariko abenshi ntibita kuri repetition kuri reputation yabo hanze ntibita kuki ikintu cy'ambere n'amafaranga oriye nicyo kintu babura barabura ukuri mu bantu niba kiri ukuri hanze bakakubwira ati rero numpaye amafaranga ndakuri iki gifite amahirwe menshi kurinza numpaye amafaranga ukababwiza ukuri ukabwira ati numpa amafaranga ya naya biragenda gutya numpa amafaranga ya naya biragenda gutya ukababwira ukababwiza ukuri ntubabeshye kuko iyo wabeshye ukabarya amafaranga ni cya gihe usanga urimo uritesha icyizere mu bantu nicyo kintu zira companies z'i Kigali zibura so ikintu ushaka kubabwira murifuza ko mbakorera biro izajya bafasha ibya green card cyane cyane ibya green card ndetse n'izindi opportunity nk'iz'amashuri n'ibiki byose byo kujya muri Canada nabyo babikora ariko cyane cyane ishuri kubera ko reka mbabwire impamvu ibintu byo kujya muri Canada by'amashuri n'imiki ntabitindaho cyane impamvu nuko buriya nuko batabahishurira ngo babwize ukuri njyewe nkababwize ukuri mu bantu ijana babona admission yo kujya kwiga muri Canada mu bantu ijana babona admission yo kujya kwiga muri Canada abajyayo muri abo bantu ijana ni abantu batarenga batandatu barindwi umunani cyangwa icumi ntagomba beshya kuko kukubwira ngo ubonye admission kujya kuri Canada uprocessing visa baguhaye visa nta mafaranga namwe watanze ku ishuri kandi murabiza ubushobozi bwacu biragoye aho ngo bahita bakwima visa ariko mbabwira kandi ko kugiye kwiga cyangwa se nagiyeyo ukabona ishuri warangiza ukaryishyura igihembwe tuvuge nk'ibihumbi bitanu miliyoni standard z'amanyarwanda abazifite kugira ngo ni benshi ugira ngo ni abantu benshi bashobora kurekura miliyoni esheshatu bakishyura ishuri batarabona viza bavuga ati na viza barayitwima kimwe n'uko banaye kwima amaze kwishyura biranashoboka cyane niyo mpamvu ibintu by'amashuri ntajya mbijyamo cyane cyangwa se ibintu by'amafaranga sinyakunda kubijyamo cyane njye njya ku bintu mbona ko bifite amahirwe menshi yo kuba byo gushoboka
ni wumva ndakubwiye nkubwiye dino nkubwiye ati iyi dino ya Canada ndari gukorera kandi racamo 90% ibiri buze gucamo ariko bigasaba amafaranga nta kintu kidasaba amafaranga nkubwiye ngo hari dino kujya muri Canada isaba amafaranga umenya ko iyo dino 90% ari ukundi ariko sindi wa muntu uzakubwira ati ndagushakira dimission nimara gushakira dimission ngo nkwaprayingire visa nimara kwaki naho ngabe hirukira iyo maze kumwa amafaranga yemaze no gukorera yemaze no gukorera dimission naho birangirira ibya visa ntago ari ubigena ndakubwiza ukuri visa nta muntu no muyigena visa igenwa na ambassade arakubwira ati ndagushakira dimission wishyure ndakwaprikira visa wishyure hanyuma se ya visa bigenda bite yabirangiye abirangiye kuko si utanga visa agukoreye ibisabwa byose ariko mu byukuri hari nibyo takubwira kuko nta gushobora kumbwira ngo ubonye admission yo kujya kwiga muri Canada warangiza iyo icyo kigo ntukishyure byibuze nka miliyoni nk'eshatu cyangwa enye ngo mbwire ngo urabona visa aho niho amahirwe y'abanyarwanda arangirira ubundi iyo ubonye admission ukishyura amafaranga y'ishuri ambassade ibona ko ufite gahunda yo kwiga byibuzika ikavuga ati reka dutorere tumuhe visa ariko wa muntu ugiye ya company y'ikikorere gushakira ishuri yarangiye gushakira ishuri ikagusaba ayo mafaranga yabona ntayo ufite ikakubwira ati reka duprocessing visa reka tupfe kureba ko wayibona uko processing visa ni kumwishyura uko agushakira ishuri nako na kumwishyura kandi nta visa uzabona biba byiza ari kujya mu mashuri ufite n'amafaranga yo kwishyura ishuri kugira ngo ntuza avele kugira ngo amahirwe yo kubona visa yiyongere nagupfa kugenda gushaka ishuri gusa ngo ni admission then admission bagushakira visa bro kugira ngo ubone visa ubufite amahirwe make cyane shaka ishuri mu gihe wumva ko ufite amafaranga yo kwishyura byibuze igihembwe kimwe cyangwa ushake scholarship full scholarship biragoye kuyibona so nima kajya babeshya rero nta kuntu ushobora kubona admission yes birashoboka simvuze ngo nibikunda birashoboka nabyo ariko ayo mahirwe nta kunze kubaho nta kuntu wambwira ngo urabona admission nurangiza kubona admission ubago processing le visa bahita bayiguha utarishyura byibuze n'amafaranga ngahe ku ishuri aho niho amahirwe arangirira ariko iyo wishyuye byibuze amafaranga nka kimwe cya kabiri cy'igihembwe cyangwa ukayishyura yose igihembwe icyo gihe ambasade iravuga ati n'umuntu ibyo byose agiye kwiga nawe wowe gusura agenda ati ndashaka kujya kwiga muri Canada ubonye admission arangije kubona admission bwo processing la visa naho birangirira irete ibura kubera ko nta kigaragaza ko ugiye kwiga ishyura amafaranga make baguhishuri ikibazo rero abantu ntibajya babivuga baba bashaka gusa umukuru utwo procedure visa yawe irangire ntagaruko bimeze so nimba mubishaka kumva korera ofisi mubimbwire njyewe cyane cyane ariko nibanga kuri green card niyo ibiri shwadira